Muraho. Tugiye kuganira ku itegeko nshinga. Turaganira uko ryateguwe, ku bitekerezo abaturage babitanze no kugeza igihe baritoreye. Ni ikiganiro tugiye gutangira tuzahozaho, ubwo no kuganira n'ibiri mu itegeko nshinga imbere nuko ryagiye rivugururwa, nabyo hari igihe tuzabiganiraho. Kuri uyu munsi turibanda gusa ku itegeko nshinga. Igitekerezo cyaturutse hehe, abarigiyemo ni bande, ibitekerezo by'abaturage byashatswe bite, amatora y'itegeko nshinga yakozwe ati. Nibyo turi buganire uyu munsi, ibindi tuzatubiganira igihe gitaha. U Rwanda rwari rusanganywe itegeko nshinga, ndetse no mu gihe cy'ubukoloni nubwo rutagiraga itegeko nshinga ryarwo, bagendera ku itegeko nshinga ngira ngo ry'Ababiligi, nuko tutanabizi. Ariko aho ruboneye ubwigenge, itegeko nshinga ntabwo ari Abanyarwanda baryanditse, ryanditswe n'abahanga b'Ababiligi barizanira Abanyarwanda muri Repubulika ya mbere. Repubulika ya kabiri nayo yongeye kuvugurura, yashyizeho itegeko nshinga, yafashe abazungu babiri n'umunyarwanda umwe aba aribo bandika iryo tegeko nshinga. Hanyuma hari itegeko nshinga ryari ryageragejwe muri gihe cy'intambara, geragezwa n'amashyaka, naryo bafashe abahanga bakeya bajya kuryandika. Nta gihe bigeze babaza abaturage ngo babikore. Yewe n'iryo ngiryo ntabwo habaye referendum ngo abaturage baritora. Ariko irya kabiri ryo rya 1978 ryabonye abaturage baritoye muri referendum. Ubu rero iri tegeko nshinga ryasabwe n'inama zabaga mu rugwiro. Ngira ngo reka mbanze basobanurire inama zabaga mu rugwiro, kuko tugenda zivugwa ahantu henshi. Guhera mu 1998 kugeza 1999, buri wa gatanu n'uwa gatandatu n'icyumweru igice guhera mu saa sita bambe kugeza mu saa sita, hari abantu bazaga bagateranira mu rugwiro bakaganira ku bintu byinshi, kuganira bibaza ati u Rwanda twifuza ni uruhe, mbese nituba tuvuye muri transition mu nzibacyuho tuzagira duti, ni uruhe Rwanda twifuza, turifuza ko rumera ruti, turifuza ubumwe bw'Abanyarwanda ko bwagenda bute n'ibindi. Ibyo abantu bose bazaga n'ibyo baganiraga. Hazaga abandi rero, harimo abadepite, abasenateri, abaminisitiri, abayobozi basanzwe bo mu bigo bitari ibya leta, abarimu bo muri za universite, n'abantu bose bumvaga bifuzwa. Ubwo habaga harimo ba meya ba za district, ariko noneho n'abanyapolitike no muri ya mashyaka ya kera, kuko harimo amashyaka ya kera y'igihe cya 59, harimo abayinari b'icyo gihe, harimo aba Parmehutu, harimo n'aba MDR. Abo mashyaka ya kera ya mbere harimo aba Prosoma. Abo bantu bari bakiriho bakeya, bari bakiriho, nyawe n'ubu hari abakiriho. Bakicara aho ngaho noneho tunaganira, mbese kuki ibi bibazo byaje, nimwe mwareba kuri icyo gihe byaje biti, nabyo bakabiganiraho. None se gushaka igisubizo cyabikiye, abantu babiganira. Niho rero twigiye aho ngaho. Izo nama zaganiye ku bintu byinshi, zageze naho zitanga zivuga ati turifuza ko mu myaka 20 u Rwanda rwacu rwazamera, ko rutazongera gufatwa nk'igihugu cyakoze jenoside gusa, icyo batureberaho. Kuko wajyaga hanze wavuga uti ndi Umunyarwanda, babandi bakoze jenoside. Icyo cyari icyifuzo cyabo, cyari nk'indoto yabo. None bavuga bati turashaka yuko u Rwanda rwose muri iyo myaka Abanyarwanda bose bazaba bari hamwe, bubatse ubumwe bwabo bw'Abanyarwanda. Ubwo mbese nibyo, kuko byaraganiriye igihe kirekire. Urumva imyaka 2 n'igice baganira iminsi 3 mu cyumweru.
ni igihe kinini twaganiye ibibazo byinshi bireba igihugu, ko ekonomi izazamuka, ko tugomba kwegereza abaturage ubutegetsi, ubuyobozi, za decentralisation nibo babivugaga, ariko ntibavuga ngo bikorwe. Batangaga ibitekerezo, batangaga ibyifuzo, noneho leta nizo zagiye zibikora. Muri ibyo rero nibwo buriya nibo bemeje na za gacaca kuzibyaho, ibintu binini byagiye bijyaho, za komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ko yakongera ikajyaho, nubwo yo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yari isanzwe iri mu itegeko rya Arusha, mu masezerano ya Arusha, ariko aho ngaho baravuze bati nijyeho, izajyeho, n'ibindi no gushyiraho izindi nzego nshya. Zitekereza bavuga ati mushyireho izindi nzego nshya moderne, igihugu cyacu gitangire gitera imbere. Urumva ni ibyifuzo, ariko ibyo byifuzo binini nibyo leta yagiye ishyira mu bikorwa, mbese nk'ibyari inzozi, nko kuvuga ngo nibura nyuma y'imyaka 20 rwose twe kuzakomeza twitwa ba bandi bakoze jenoside, u Rwanda ruzari rwagize izina. Urumva ni nk'inzozi. Buriya rero kugira ubuyobozi bwiza, cyane cyane Perezida wa Repubulika, za nzozi nizo bazishyize muri viziyo. Iyo viziyo bazishyiramo za strategie za ekonomi, z'uburezi n'ibindi byose, none bashyiramo za porogaramu, kuko nyuma y'imyaka 20 nibyo byo bumva ko tuka Rwanda karigenze, ni akagabo karakunzwe. Iyo bakumvise bakamubona ko tujya gutabara henshi n'ahandi, perezida wacu bamutwara, bamuhamagara hirya no hino, abantu baza gusura u Rwanda. Urumva ni icyo gihe nibyo bifuzaga, ariko bo babirebaga mu nzozi, ari ibyifuzo. Leta iriho rero niyo yabishyize muri reality. Leta cyane cyane Perezida wa Repubulika, kuko areba kure akamenya ibiri mu nzozi, kubishyira muri reality bikaba possible, bigakorwa. Ariko ubwo nasobanuraga icyo inama yo muri Rwiro yakoraga, nibwo rero nayo yavuze iti twari dusanzwe itegeko nshinga turyandikirwa n'abandi, kandi itegeko nshinga ni ry'abaturage, ariko usanga buri gihe hose no ku isi hose byandikwa, iyo bitanditswe n'abanyamahanga byandikwa n'abahanga bo mu gihugu, ariko bo batabarije abaturage gusa, bakaza kubaza abaturage ngo nibaze babitore. Bo baravuga bati nyamuneka iri tegeko nshinga murebe uko ibitekerezo bizaturuka mu baturage, niko babisabye. Nyuma rero ko babisabye batyo, leta rero kubishyiraho, basanga ubwo bashyiraho komisiyo izandika iryo tegeko nshinga. Muri iyo komisiyo buri pariti ikagira, hari amapariti 8, buri pariti ikagomba kugiramo umuntu umwe kugira ngo pariti zose zinganye. Mbese abantu 8 bava mu mapariti, abantu 3 bava muri societe civile, n'undi umwe uhagarariye inzego z'umutekano, tukaba 12. Bari 12. Amazina yagiye tutanga amazina menshi, buri pariti wenda igatanga amazina 2, no muri societe civile bagatanga nk'amazina 5, 6. Ameho batuzaniye umuntu, ariko baragira ame na polisi bazanye umuntu, iki gihe yari kiri gendarmerie, bazana umuntu, ariko inteko irabatora. Inteko rero itoramo muri babandi bagiye babazana, itoramo 12, kugira ngo amazina yaje arenze nka 20, itoramo 12, ariko kugira ngo muri buri pariti habonekemo umuntu muri buri pariti. Ubwo bitoye, hanyuma inteko inatora n'uzaba chairman, n'uzaba vice chairman, n'uzaba executive secretary, mbese bagize biro yayo, batagomba kuva hamwe. No kuvuga icyo barantoye, mva muri RPF chairman, batora Mukezamfura uba muri pariti yindi ya PDC, hanyuma na Mutsinzi uva muri societe civile. Urumva nini? None rero baratubwira ati mugende
muzaduhe itegeko nshinga mu myaka 3 rikurikije bya bindi byasabwaga. Ubwo rero nuko nyine twagendaga tuganira nabo muri leta n'abandi, ariko urumva ko ubwo byari komisiyo yari imaze kujyaho. Ikintu cya mbere twakoze kwari tutarashyiraho na staff, kwari no kugira ngo tugende ubwacu tumve mbese tuzakora dute. Abantu tuva mu bice mu mapariti adahuje intekerezo, tukava mu bice bya societe civile tudahuje intekerezo, n'ibyo twabikora dute. Nibwo twagize amezi 2 tugera icyo twita team building, twakise team building, kujya hamwe tukaganira, dushyiraho code of conduct izajya turanga, tuzajya tudiscuta dute ya procedure, manuel de procedure tuzakora dute mu gukora, mu gufata ibyemezo tuzajya twifata dute, consensus tuzajya twishaka dute kugira ngo twemere. Igihe umwe atabyumvise two tugomba gusubiraho kugira ngo turebe uko byasobanuka, noneho dushake consensus. Ibyo rero twamaze amezi 2 tubikora ubwa. Nyuma tumaze kubikora kuko twasanze ubundi abamategeko bari barimo, harimo Mutsinzi niwe wari amategeko, Marie Teresa nawe babaga muri societe civile, Nyamuna na Madamu Mutsindashyaka. Abo nibo bari bazi amategeko. Abandi twese twavaga ahandi, ntabwo twari twarize amategeko. Noneho turareba tutereka tujye hamwe twige itegeko nshinga. Nabo wasanga barabyize ariko batarize itegeko, barize amategeko en general, ariko itegeko nshinga wenda amategeko areba iyo speciality ya itegeko nshinga nayo twari dufite. Twagomba rero kumara gufata amezi 3 kugira ngo tubisome, tuhamagara abagize itegeko nshinga baze batuganirize, twagiye tuhamagara hirya no hino bakatuganiriza. Hanyuma tugera n'ukwezi ko kujya hanze kugira ngo tugende tureba andi mategeko nshinga, tuganira n'abaho. Twagiye muri Amerika, tujya mu Bwongereza, tujya mu Burayi, tujya muri Afrika za Ghana, hariya twagiyeyo, za Ethiopia twagiyeyo, za Kenya, tuganira nabo na South Africa, tuganira nabo by'amategeko nshinga n'ibindi. Ubwo birangiye rero turareba ubu twakora, dusanga dufite, noneho dushaka staff zo kudufasha kugira ngo staff mbese zisanzwe zifasha abiza amategeko, barimo uyu wabaye minister yari umujene yarashebuja, ariko icyo gihe yari akirangiza university, akiri umujene akiva muri university. Harimo n'abandi mbese b'abakozi baza kudufasha, bafasha ba finance n'abandi bose, aba mobilizers n'iki twagendaga dukora. Ubwo rero nabwo twagiye twicaga dukora iki. Twavuze ko itegeko nshinga rizaturuka mu baturage, none tuzakora dute kugira ngo abaturage dusanga ibyiza. Abaturage twasanze abantu bose batazi umuturage kumubaza uti demokarasi ni iki, ukamubaza uti itegeko nshinga ni iki, ukamubaza uti regime presidentiel ni iki, regime parlementaire ni iki, n'ibindi ntabizi. Noneho dufata amezi 6 twandika n'udutabo turimo ibyo ngibyo, tugenda tubyigisha abaturage. Demokarasi ni iki, se demokarasi ni ngombwa, tereka uko ari ngombwa kugira ngo ibintu bikore ko yakora. Tuberekana type za demokarasi izo arizo, tukabereka za regime, akabarezemo presidentiel, regime amatora akorwa za type za matora n'ibindi byose tubigeramo, twandika n'udutabo. Tugenda hose mu midugudu. Hanyuma twigabanyije za regio, umwe muri komisiyo akagenda, ariko ari afite n'abandi bakozi nka 2-3 bamufasha kumobiliza n'izo za regio, aho ngaho mu gihugu, mu midugudu. Hanyuma tukareba no mu mashuri yose za secondaire, tukareba mu nzego za leta twaganiraga nabo, tukareba muri za université, tukareba n'abaprofeseri n'izindi nzego specialisé nko muri za izine, tukagenda tubyigisha tubiganira nabo bose.
bamwe tubaha bafite ibitekerezo ngo babitangeho, ariko tubigisha bagira ngo bumve demokarasi ni iki, ibiri mu itegeko nshinga binini ni iki, amatora ni iki, tipu z'amatora zibaho zimeze zite, mbese regime ni ukuvuga presidentielle, semi-presidentielle, parlementaire, ni iki. Ibyo hari naho twagendaga dushaka abajene bakakora théâtre yo kugira ngo berekane uko regime uko amatora parlementaire abameze, uko amatora proportionnel abameze, regime presidentielle uko bimeze, regime presidentielle tukabishyira kuri scène ku by'abaturage, ndetse no hanyuma n'abandi bakuru bakatubwira ati natwe mujye mubitwereka, ntimukagira ngo kuko mwe mutuganiza ngo turahera ko tubyumva dutyo, tukabikora ariko kugira ngo babyumve, tugera mu baturage bose, tujya no hanze mu mpunzi, tujya mu mpunzi za Tanzania, tujya mu mpunzi za Zambia, tujya mu mpunzi z'i Burayi, izari ziri i Burayi, ariko bagenda za Tanzania nizo zagiye ziza zose, iza Zambia twarazibuze, haza gusa abayobozi babo, ariko iza Tanzania zo zaraje bose baraza, bashakaga bose barumva, tubaduha n'udutabo, barasanga zikeneye no gusoma utuntu tw'i Rwanda, twaduhaye udutabo turashira, tuzabazanira n'utundi. N'ab'i Burayi harimo abazaga abandi ntibaze, rwose hano twabonye impunzi bize neza za Tanzania, ahandi sinzi uko babikoze. Muri Zambia hiyizira aba bayobozi, ngira ngo baravuga ati mwebwe si ibyanyu, aba ari bo baza, narwo turabiganira nabo. Ni amezi 6 twari kuganira kuri ibyo, ndetse twafataga na minisiteri ukayifata ukagenda no muri presidence mukajyayo, no muri primature bose mukabiganira nabo, ni umuntu inzego zo ku karere mukaganira nabo, ukagira n'iby'abaturage. Amezi 6 twakoze ibyo byo kwigisha demokarasi ni iki, hanyuma tukajya tunababaza, noneho tukajya tunyuramo ukwezi kwa nyuma rwose twagiye tubabaza, ese twabaza ese mbese constitution ni iki. Abaturage nicyo byatugeze ko byemeye ko twemeye ko babimenye. Abaturage baratubwira ati constitution bati ni nyababyeyi, kari nyababyeyi ni ibyara byose, ni ibyara politike, ni ibyara andi mategeko, tuburya rwose constitution ni nyababyeyi. Biranadushimisha tumvise abaturage batubwira datyo, ariko reka tujye kumva abahanga bo barayidefinisa bate. Tujya muri University Butare niho nantoza abaprofeseri, turabaza ati se ba politiki n'amategeko, ariko se ko bavuze ntuza ko tubungubu tugira ngo dushake ijambo ryoroshye ryabwira abaturage constitution ni iki. Abaprofeseri rwose bakatubwira, baba barasomye byinshi, umwe ati Montesquieu yayisiye, ndati Jean-Jacques Rousseau yayisiye, ndi Locke, mbese abahanga bose bagiye bayandika. Twaba tutabonye ntugiye kuvuga akakombina bya bindi bikaba ibintu birebire, ariko rero tuza kusanga tuti icy'abaturage bavuze nicyo kizima, ni nyababyeyi. Ubwo tugize dutyo turengera twandika utundi dutabo, tufata ibintu 64 bikoze itegeko nshinga, 64 sibyo byonyine, ariko iby'ingenzi nk'ibyo byo kuvuga regime, amatora, mbese ibintu binini nk'ibyo ngibyo, parlement, sena, amaparti politike yakora ate, babivuga bate, n'ibyo. Ubwo turangije noneho tushaka andi amezi 6 yo kubaza abantu kugira ngo bagende batubwira, bitoranyiriza. Noneho twabereka nka regime presidentielle, twongera gusubiramo n'iza sene, nka regime n'izi ngizi. Iyi groupe hano murashaka iki? Shaka presidentielle, murashaka parlementaire, murashaka semi presidentielle, kuko twabikoze. Abaturage bari aho bakavuga bati burenda ukabona majority, ariko mu baturage bose bavuga batoya
byaba semi presidentielle. Parlementaire cyangwa bitagira umuyobozi uriho aho ngaho ngo agaragara arebere twebwe tureberwe n'abadepite ngo reka turabazi ugasanga ariko babivuga ko niyo ugasanga rero bashaka semi presidentielle nabyo bakavuga bate none se uperezida we yajyaho akaba itamukuraho nawe atayikuraho bati nibyo si ibyiza nibibe semi parlement niba ageze ibyo akora baba bafite uburyo bamukuraho perezida nawe niba abari ya parlement idakora bamuhe uburenganzira bwo kubona uko bamukuraho yabakuraho nk'uko nguko biba semi presidentielle. Niyo bagendaga batoranya none bagatora batyo tujya muri za village tujya muri za groupe yose none tubaha n'uburenganzira n'abantu utashye wowe genda utwandikire utazi kwandika ubwira umwana wakwandikire muri bya bindi byose bavugaga koko icyo wifuza ni iki nabwo bakatwandikira cyangwa bakabitwohereza muri telefone tukabyakira. Noneho abandika bose bitwohereza kuri za telefone mobile zari zitaraza ngo dukoreshe social media ariko twakoreshaga telefone tugakoresha babyohereza telegram naki icyo zari zigikora na fax ibyo byarakoraga na telefone rero no kwandika. None twabwira abantu tuterere mwebwe niyo watoye hariya ntibikubuza yuko wagenda ugahura na mugenzi wawe mukongera mukaganira none mwagane mukavuga muti nari hamwe n'abagenzi banjye twatoye iki nacyo tuzabifata tuti none ubwo baba muri cafe mukaganira muri abantu 10 n'abandi mukongera mukaganira mukavuga muti iki nicyo cyiza mukabona majority gitoye mu bitwohereze tubigire n'abandi none tukagenda tubyakira tukabishyira muri database muri computer mu database noneho uko twatangaga amanota igitekerezo kivuye ku muntu twajyaga inota rimwe ikivuye ku bantu benshi tukagira amanota 2 igitekerezo kivuye ku muntu uri specialize muri ibyo tuvuye niba ubuze ibya constitution yose wenda uri umunyamategeko tukabiha amanota 3 ikivuye mu group isanzwe amanota 4 isanzwe ariko ikivuye mu groupe iri specialize wenda abanyamategeko bishyize hamwe cyangwa n'abandi tukamuha amanota 5 nibyo rero twashyizemo tubigira tubishyira muri computer turabizana tubizanye tubonamo ibyagiye kubyo twakeka abaturage bagendaga babona ibyo byagiye biza ubwo nko matora professionnel bose bakunze amatora proportionnel régime présidentiel bumvaga abadepite kuko parlement yajyaho ariko abantu bese biriya bibitekerezo birimo ko parti yatsinze speaker agomba ku yindi parti ugasanga nibyo batoye ko parti yatsinze itagira aba ministre barenze 50 sanga nibyo byatowe tugenda tubaha none ibyo bitekerezo ko bagiye tora turongera tubyandika mu gatabo tugaruka tumara ukwezi tuzerera muri babandi bose tubabwira ibyo bitekerezo mwatanze ngibi babireba tuti kandi nibyo bingibi bagenda bati nibyo kuko basanga byaje bifite amajwi menshi cyane. Nyuma rero birangije tumaze kuyibereka turicara twandika itegeko nshinga ryose hasi kugeza hejuru ariko tuzanye n'abandi b'amategeko ngo badufashe kuri langage y'amategeko nziza. Tumara ukwezi tuyandika nyuma yaho ariko dufashe kuri bya bitekerezo binini bakongeramo n'ibindi by'itegeko nshinga ryose ko yari imeze twazanye n'abandi banyamategeko. Nyuma tubibonye nibwo duhamagaye ba representative babo kuko abantu bose ntibajya guhorera hamwe bose tubazana muri parlement ababaga i Burayi ababaga muri za secteur bahagarariye bagenda bahagarara umwe muri secteur n'abandi
bagenda bahagariye baraza bateranira hariya tuyimara iminsi 2 tuganira kuri iryo tegeko nshinga. Hanyuma ariko ubwo tuhavuye dukosoramo bimwe tugenda dukosora abandi turabibashyira abaturage. Noneho icyo twakoze ni uguhamagara aba specialist bo hanze muri Amerika, i Burayi, South Africa, bo muri continent bityo tugenda. None turabazana kugira ngo baturebere ko riri kuri niveau international. Tumarana nabo ukwezi bayisoma uri article tuganira tugenda tugira tubasobanurira basanga biri kuri niveau international rwose kuntuza. Bituma rero icyo gihe nyuma y'aho nibwo twabitaradurije mu ndimi 3, Icyongereza, Igifaransa n'Ikinyarwanda. Rero turikuye aho ngaho turijyana muri cabinet. Tumarana nabo nk'ibyumweru 2 tuganira buri tubareba buri article bayisoma tugira kuza tusubirayo babireba byose kugira ngo barebe ko imeze neza, batanga ibitekerezo ko byakwandika byagira. Tuhavuye nibwo turishyize muri Parlement, inteko ishinga amategeko ibiganiraho ngira nk'ukwezi, inyura muri za procedure zayo, kubiganira muri rusange, kujya muri za komisiyo icyo gihe ibyakozwe na komisiyo presidentielle, abaperezida ba za komisiyo bari hamwe n'abandi bashaka bibare interesse bakaza. Ariko noneho nyuma irangiye bijyamo muri plénière yakorwa, birabyiga barayitora rinyuramo. Baritoye dufata ukwezi ko kujya kwereka abaturage tuti yavuye muri Parlement, ariko muri ibitekerezo byanyu binini ntibigeze babihindura kuko twababwiye. Tugenda tubibereka bati nibyo. Birangije rero nibwo bigiye muri referendum, abaturage baritora kuri 83%. Abo ni iryo tegeko nshinga niryo twagize, niko byagiye bikora. Hagati ya 1994 n'icyo gihe n'ibihumbi 2003 twari dufite icyo twitaga itegeko nshingiro. Ni itegeko ryafataga itegeko nshinga ryo muri 1991 rigafata ntuza amasezerano yarusha, rigafata declaration ya RPF, rigafata nuko amaparti ataragiye muri jenoside yumvikanye. Ibyo bice byose byajyagamo. Noneho iyo itegeko ryo muri 1991 ntuza yavugaga kontere y'ibyo Arusha yavuze, icyabaga kiri hejuru ni icyarusha. Iyo ariko Arusha yavugaga iki ngiki wenda nticyumvikane n'ibyo declaration cyangwa n'ibyo amashyaka yumvikanyeho, icyagiraga n'ibyo amashyaka yumvikanyeho. Urumva muri Arusha ubundi hari harimo ari amaparti yose CDR, MRND n'iki zose zari zirimo, ariko ziza gukora jenoside, izo zivamo. Urumva amasezerano Arusha yarabivugaga. Urumva kandi kavuga yuko perezida ari wa MRND none nta kiriho. Urumva ntuza bigeze uwabireberaga rero kuri declaration ya RPF nuko amashyaka yumvikanye. Tuvuge nta vice president yaririho, bari bashye muri declaration ya RPF n'amashyaka yumvikanye bashyizeho vice president. Uruwe muri Arusha ntibyari birimo no muri rya tegeko rya mbere. Ubwo icyo nicyo cyagendaga kiramo. Noneho ayo mategeko yose yagiye hamwe bayita itegeko nshingiro, niryo twakoreshaga mu Rwanda, niryo twakoreshaga iri tegeko nshinga ritaraza ryaturutse mu baturage. Urumva n'icyo kimwe cyuko itegeko nshinga abaturage baryigiriye iryabo. Buriya nako rya gutinyuka bakavuga bakandika bavuga bati bakazana bandika bati turashaka yuko ya article y'101 tutayikurikiza, nuko bari babizi kuko twajya tubiganira. Numva ukabona bose barahagurutse bavuye mu giturage baraje bikoreye abana n'abategarugori, abagabo bavuye ahanga bavuye muri ibi kuko bari barizi. Noneho ribo baratanze ibitekerezo niko bahagurutse. Buriya si kimwe no kubwira abandi babwira ati turashaka ko perezida gumaho, batanya kubaza bati se iryo tegeko ni iri, ariko bo bari barizi kuko n'iki gihe twarababwiraga ati
umuperezida uriho, kuko hari itegeko, hari article y'ijana na mirongo inani na gatatu ya mbere, buriya nuko nyine abaturage bagiye bavuga ngo nibakureho iyo article y'ijana na rimwe, ntabwo burya yanavuyeho. Hariho article y'ijana na mirongo inani na gatatu yavugaga yuko ivuga byinshi by'abaturage bagomba gutora, aribo tuvuge nk'ubuhinduye uvuze uti ubu ngubu turi muri repubulika ariko turashaka kwiba ubwami, ni abaturage bajya muri referendum bakari babyikurira, nta wabikuraho uretse abaturage. Tuvuge ngo wenda u Rwanda rwita u Rwanda, none turashakira irindi zina, nta wabikora keretse abaturage babyikoreye. No muri ibyo niho bababwiraga bati abaturage, niba perezida wa repubulika akoze nabi atarangiza manda ye, abaturage mufite uburenganzira bwo guhaguruka mugakora referendum mukamukuraho, nubwo bikomeye. ariko muri itegeko birimo. Ikindi hakabamo ngo iyo akoze neza ukabona wifuza ko akomeza, muramwongerera. Burya rero bajya gukoresha iryo ngiryo akaba ariryo bakora. Nuko abaturage bari bazi ko hari ikibuza perezida wacu ni 101. Bati nibo ubundi bajya gukoresha iyo ngiye bavuga bati turabyongera, we turamwongereye, iri 101 nigumeho. Nubundi niko byagenze, baramwongereye kuko abaturage bifuzaga, ariko 101 ntabwo yavuyeho, iracyari aho ngaho. Buriya itike y'101 iracyariho. Ubundi umuperezida bajyaho agomba kuyubahiriza. We barabimuhaye kuko muri iyo tegeko y'193 ubu ngira ngo ryabaye wenda ngira ngo 170 n'ibindi sinzi icyo aricyo. Ubu ngubu kuko hari ibindi byagiye bihinduka bituma rero itaba umwanya wayo. Iryo tegeko rero riri clair, rivuga ko igihe bonye umuperezida akoze nabi mushobora kumukuraho, nk'uko mushobora kumwongera mureba akoze neza mukoresheje referendum. Abaturage babyigwirije bati turamushaka, reka tumwongerere. Si ngombwa ngo bahindure yayindi 101 kuko n'ubundi ntiyahindutse. Nibyo byabaye, ariko urumva kuko bari barabyize, bari bazi article ibuza perezida wabo gukomeza, kuko bari barabimenye. Nicyo cyatuma gubona mu baturage hirya no bahaguruka bazana ibintu bagenda bavuga bati turashaka ko perezida agumaho, turashaka ko perezida agumaho. Ukabona hirya bari iyo article bari barayimenye ko ari imuzitira, bo bakumva ko ari kuyikuraho, batazi ko ari 193. Nk'iyo ngiyo ngira ngo ntitwirwaga tuyidiscuta n'ahandi, ngira ngo ntabwo bari bayizi. Na article ibiraho idahinduka, ihindurwa gusa n'abaturage muri referendum y'abaturage, ubundi yo ntihindura. Kuko icyo gihe ubwo burenganzira barabufite. Ariko rero perezida uriho urumva kugira ngo bazagire batya bati turamwanze, ubu ni uguhaguruka bakajya hirya no hino bagatera imvururu, kuko uwo perezida n'abashatse kuvaho. Ubundi babyanditse nk'uko banditse biriya bati turamwifuza, bakabyandika bati turifuza ko ugenda, ubundi ari umunyapolitike w'ukuri yabyumva ati abaturage benshi barifuza ko ngenda, akademisiyona batiri yateza ingorane. Ubundi niko bigenda. Hari abaperezida bamwe, tuvuye nka perezida de Gaulle wo mu Bufaransa, abaturage hari icyo yavuze ntibacyanga, batagitoye, aravuga ati ubwo nuko abaturage batanyizeye, yarademisiyona. Ubwo rero n'abandi abaturage bavuze bati, bakandika nk'uko burya bandikaga bakaza bakabigira, ari umuperezida w'umunyakuri ukunze igihugu cye yagenda. Igituma mvuga ko biruhije nuko ubu ugira icyo ukabona badashaka kugenda, ukabona habayeho za muvuma zo kubakuraho n'iki. Ariko ubundi ari umuperezida ukurikiza ukuri ku itegeko nshinga rivuga, abaturage banditse ari benshi bakaza bakabyerekana ko ari benshi, ubundi icyo bakora ni ukudemisiyona akagenda. Ibyo ariko ibyo ari byo kugira ngo aveho nuko bakora referendum. Icyo gihe nagenda akabwira abaturage ati mu bitore, bagatora benshi, babone uko bikora. Kuko ntabwo yabikora ati ni munyongerere, we nuko abaturage babijya muri referendum bakavuga bati turabyemeye, wenda tuyabanimpira, ibyo ni ibindi. Ariko ntabwo bishoboka keretse iyo bagiye muri referendum bakavuga bati turabyemeye.
cyangwa se turabyanze. Igihe twakoraga constitution ndetse abaturage bo ntibashakaga amaparti politike, baravuga ngo yarabahemukiye niyo yazanye ibyo kwicana n'iki, ndetse twabanje kwibwira tuti wenda n'aya amaparti za abari muri PL, PSD, tuti buriya wenda bari muri MRND bo batapfaga, wenda bo barayakunze. Tujya kubaza muri za gereza n'ahandi, dusanga bose baba bati reka ntayo dushaka. Ese mwe muyangira iki ko tukabaza mwe se murayangira iki ko mwebwe ni muri mu bapfaga ahubwo mwari mu bica? Bati teka no kutazi ibyabaye mbere, bati habayeho ibyo bitaga kubohora. Ati barazaga wabo uruwa MRND haza abaye muderi benshi bakaza bakagukubita bakakwambura twawe bakakubohora. Natwe twagenda twajya handi aho bari bake natwe tukababohora. Ati abaturage ugasanga babaye. Ibyo bituma rero tujya no gukora nkete kugira ngo turese byagize impact inganite. Ndibwo haraho nagiye mbaza umusaza twari tuziranye n'ahantu twari dutuye kera, aragenda kura muri sinzi niba ari yanzaniye impapuro ariko yarazikuye munsi y'uburiri aryamye, azana amakarita ane. Mwese amakarita ane wari muri izi parti zose atoye. Ati natumaga umwana ni ihe partije, abavuga ko ari CDR nkagenda mfite ikarita ya CDR, baba ko ari MRND izindi nkazisubiza nkagenda mfite ikarita ya MRND. Ati hano rero kuko habaga PL, tubavuga ko ari PL nkagenda nerekana ya PL, ati ni ya PSD, ati niko nabikoraga kuntu. Ese ati nise kuki? Ati naho ubundi wagumaga aho ngaho, babandi bavuyeho baze kutaje muri parti yabo, ati bakukugirira nabi bakubohora, kukubohora no kugukubita no kugira gute. Rero icyo cyari cyangishije abaturage ntuza amategeko. Turabwira ariko nta tubigisha nta demokarasi ishobora kuba amaparti tabayeho, kuko amaparti niyo yerekana buri abantu umurongo w'ibitekerezo abantu baba bafite bishyira hamwe. Nabyo turabwira ati noneho reka batariko azabanza akorera iwanyu. Turabwira tuti no ni no bwa mbere twabahaye periode yo kubanza gukorera kuri niveau national. Iyo periode imaze gushira bijya kuri niveau ya district, hanyuma birafungura abaturage bamaze kubimenyera. Ubwo niko twabishyize mu itegeko nshinga kugira ngo bagende bamenyera nyuma y'imyaka 5 kushyira hanga, nyuma y'indi 3 kuko iyo byageze kuri district birihuta, nyuma no kuyifungura. Ariko muri icyo gihe cy'abaturage batubwira ati hari n'ikindi, muratubwira ngo nitwumvikane. Turabyumva ko abanyarwanda tukwiye kujya hamwe tukumvikana tukaba bamwe, ariko mwebwe ba nyirabayazana b'i Kigali baba politiciens nimwe mukwiye kumvikana mbere yacu. Turavuga ati ariko birakomeye ko amaparti yajya hamwe akumvikana. Baterera ibyo mwikwirwa muturushya, kuko igihe mutumvikanye nanone muzatutereza ingorane. Niko gushaka uko amaparti yajya aganira ku bibazo binini, gushyiraho platform ya forum de parti, forum kugira ngo bajye baza baganire. None forum igiraho kugira ngo iganire ibibazo binini bireba igihugu, baganire bumvikane ku bibazo binini bireba igihugu. Ariko noneho si nibyo byonyine, ijyaho kugira ngo muri iki gihe bafata ibyemezo buri parti igirijwe ringana n'irindi. Ariko kuko batagenda bohereza umwe, byaje kwemera yuko buri parti izajya yohereza abantu 4, abagore 2 n'abagabo 2, bakaza bagahagarira mu parti. Igihe baganira ijwi rya buri nguwo birangana ryose, birangana. Ariko parti ishobora no kuvuga iti iki kibazo nubwo abenshi bagitoye bakivuzeho, igenda ashaka ko gisubirwamo, igasubirwamo bakongera bakazabiganira bakongera bakaza. Nyuma amaparti kiriya kintu cyabaye cyiza, ariko ni amaparti ashaka kujyamo atabishaka ajya hanze. Ariko kuko bafitemo za avantage nyinshi, imwe nuko buri parti iraza igatanga ibitekerezo byayo, kuko kugira ibitekerezo
niyo uri pariti ntoya uba ufite ibitekerezo bizima. Burya nabyo kwibuza, niba utari muri paroma ntuwe muri sena, urumva ntufite aho utangira ibitekerezo. Forumu rero ibaha aho batangira ibitekerezo n'amapariti adafite aho ngaho, igaha abadafite amafaranga ngo bagure amaradiyo yabo, bashyiraho ibinyamakuru byabo, cyangwa se bashyiraho amafaranga yo kujya batanga muri za publicité, ibaha umwanya muri iyo forumu kuko banyuzamo. Iyo baje bahuye, abanyamakuru baraza bakaganira, televiziyo zikaza zikabishyiraho, noneho ibaha umwanya wo gutanga ibitekerezo aho ngaho, ikabaha n'uburyo bwo kugenda batanga ibitekerezo byabo. Iyo forumu rero twaje gusanga ari ikintu kinini muri demokarasi, kuko nubwo uri pariti nini ntabwo ariko ufite ibitekerezo ko undi wa pariti ntoya atagira ibitekerezo bizima. Iyo forumu rero iha umwanya wa undi pariti ntoya gutanga ibitekerezo bye, akenshi ugasanga ari bizima, noneho mukabyumvikanaho. Icyo ni kimwe cya mbere yatanze. Icya kabiri, ko n'abadafite mwaye babona uko berekana ibitekerezo byabo hanze. Usanga rero n'intuza ni forume ya demokarasi abaturage batuboneye nziza cyane, ni ubudasa bw'Abanyarwanda barabituboneye, kandi ni ikintu cyiza cyane muri demokarasi, kuko giha uzarebe nko muri Amerika wumva abademokarate n'abarepubulika, burya hari utundi dupariti dutoya tutumvikana na tumwe, cyangwa mu Bwongereza n'ahandi, kuko abo ngabo aribo bafite za media, bafite ibinyamakuru n'iki, bajya kunuza muri za paroma ariho barimo, ariko twa dupariti dutoya tugize naho tugira tuvugira. Iyi forumu rero ibaha chance y'umuntu ufite pariti, ugitangira pariti ye ugira ngo avuge ibitekerezo bye, imuha inzira, ikamuha n'umuyoboro. Nicyo tushimira abaturage bacu ko batuboneye igikorwa kinini kiri instrument ya demokarasi, tools of democracy nini cyane ku mapariti. Hajya abashaka, abadashatse bakaguma hanze, ariko kugeza ubu ngubu ko abantu bose babonyemo ko iyo chance yo kuvugiramo barimo, n'abari muri opposition nka PS Imberakuri, nka Green Party, bari muri opposition ariko baremeye baza muri forumu nabo bagatanga ibitekerezo bakanayobora. Buriya kuyobora forumu ni forumu, hari umuvugizi n'umuvugizi wungirije baba mu mapariti atarama. Noneho umuvugizi wungirije niwe wahagariye forumu, ariko bafite manda y'amezi 6. Nyuma y'amezi 6 bashyiraho abandi, ku buryo buri pariti yose ijya mu buyobozi, ariko n'amezi 6 buri gihe. Usanga nabyo rimwe bivuga ati birihuta cyane, ariko birihuta niko demokarasi yari ikwiye kwihuta. Abantu bamwe ntibagume hamwe ngo biyumve ko bagumye muri icyo ngicyo, cyane cyane nk'ibi bya forumu by'amapariti, amapariti aba yigenga akora ibintu byinshi. Ibyo byatumye rero Abanyarwanda bamenyera amapariti, bakamenyera politike, ko politike atari ikintu kibi, kubwo ari ikintu cyiza cy'abantu batangiramo ibitekerezo. Niyo forumu nicyo yamaze. Ariko nuko amapariti yasanze harimo byinshi yungukiramo. Uzi kugiriye ibitekerezo byawe uri pariti gatoya, ukabura aho ubivugira ngo abandi babyumve, ntubibwiye na ya mapariti manini ngo babyumve kuko udafite aho uvugira. None ukazamo ukabivuga, bagatanga ibitekerezo nawe ugatanga ibyawe. Urumva nicyo gituma n'ubundi bantuza ba Green Party na ba PS Imberakuri bo mbaga bashaka kuguma hanze, ariko bageze aho babona ibintu ari byiza barinjira bajyamo, kuko ntabwo ari agahato n'abashaka. Ariko ugasanga icyo kintu Abanyarwanda bishakiye bakumva ko gikwiye kubaho, nawe uje ukacyanga, wanga igitekerezo cy'Abanyarwanda, uba umeze nawe mu mutwe, ariko ufite uburenganzira bwo cyangwa ukajya hanze. Icyo gihe abaturage basabaga ko hajyamo bongerera perezida abantu paroma na sena, kuko burya sena niyo ishinzwe itegeko nshinga. Barongeye batereka turebe ko za article zindi twahinduramo, ziraboneka barazihinduye, ndetse bijya abaturage barazitora kuko barazi babwiye zihindurwamo.
wumva deja ko byanahindutse byagize ibyumvaga bishoboye guhinduka byarahindutse. Mbone harimo ibintu bimwe byagiye bituzanira ingorane nko kuvuga ngo genda ko abagore akwiye kungana n'umugabo. Ibyo twabigizemo za deba nyinshi, noneho tukabaza abagore bo bakabyumva bati rwose tukwiye natwe. Nuko babazaga urumva nk'umugore ni ureze umwana aramubyaye nyuma umwana akaba uwase se hashakiye akamutwara niko mwitegeko ibintu byari bimeze, kandi ari we bamureze bamwonyeje bagize ati urumva ko ari akarengane. Noneho umugore iwabo ibyo se yagize ntabone umurage, ku mugabo hagiye naho ntabone umurage, ugasanga umugore asigaye ari aho, umwana w'umukobwa asigaye ari ubusa. Mu itegeko niko byari bimeze. Ntabwo kwa so bakuragaga no ku mugabo wawe ntibakurage bakaraga abana. Ukumva se umukobwa asagiye hehe? Mu mategeko hari ibintu bitagiraga kunura. Cyangwa kureba ngo umugore kugira ngo ajye kwaka akazi agiye gukora, umugabo we agomba kuba ari umusenyera. Igihe umugabo avuze ati ntabwo mbishaka ntajyemo. Cyangwa umugore kugira ngo yake abone konti muri banki, umugabo agomba kumubwira ati genda ubone konti. Nta bindi ibintu byinshi byari umugore rwose yari aryamye, kandi umugore niwe buzima bw'urugo. Rero kugira ngo dushyireho agenda byatwaye igihe kinini. Twigishaga abagore, twigisha n'abagabo, hanyuma tukagira aho tukabereka ati se abantu ko bakwiye kungana, wowe kanaka ntukwiye kungana n'uriya. Ati none si umugore ibintu akora ntabwo bigira ati kabidekirive n'ibyo akora mu rugo, umugabo akanabivuga. None se adahari ibyakorwa, mbona akavuga ati umugore adahari nabyara se nakura he abana? None se mwumva atari umurimo munini? Bati kuki se wumva kwa se adakwiye kubona umurage no ku mugabo? Si umuntu se? Iyo abonye uwo murage se kwa se ntawuzana akawuzanira mu rugo rwe, we mugabo wabyaye abo bana, kuki wumva akana gato k'agahungu ariko karibone ufite abakobwa batatu bandi si abana bawe? Abo none bagera aho barabyumva bati koko genda rwose kwiye kubaho, ubundi ni ukwikunda by'abagabo. Ubwo twabiganiye cyane cyane ahantu twagiye tugira ingorane, twagize za sesiyo nyinshi muri Nord na West, ahantu hari za polygame. Twongera tugira sesiyo nyinshi mu basilamu. Abasilamu twaragiye turabaza, tubateranya abagore b'abasilamu, turabaza se buriya mwumva mubyifuza ko abagore batereka? Twabuze uko tugira. Aho noneho duteranya abagabo b'amadini, mutubwize ukuri, ese mu idini ryanyu kugira abagore benshi ni dogma? Batereka bati biriya ni ntabwo dogma, hari izindi. Bati biriya ni umuco w'abasilamu bakuye mu Barabu. Baranatubwira bati mbare uribwira se ko abasilamu bo muri Tunisia se abasilamu? Tunisia rero hari itegeko ko polygamy bayikuyeho. None barabitubwira tuti se mwebwe ni ukumva bakera bafite abagore benshi, ariko abandi babajene bari aho ngaho bavuga ati no birasibyo. Ntabwo ari byo, ntabwo Isilamu yigeze ibitegeka. Na Muhammad yabibangwa nyamuneka niwe wumva washobewe, wumva wagira washaka undi mugore. Ariko ntabwo ryari itegeko ryo kuvuga ngo kuba umusilamu muzima gira umugore. Tunone bikuyeho bati rwose ntacyo bitwaye. Muri Tunisia babikuyeho, kandi abasilamu n'abasilamu. Ubwo ibyo tunyuramo n'ahandi niko twagiye tubyigisha. Hari ibyo rubajije rero uti kuntuza kugira ngo abaturage bazemere niyo muri iyo polygamy twabigize nuko babyemeye. Twarushye cyane cyane mu ntuza muri Nord bagiraga abagore benshi, no mu basilamu twagiye tumara za sesiyo nyinshi. Noneho kugira ngo tugire nk'iy'abasilamu bavuga ati iki ngiki kiri muri dogma yacu, twajya kuvuga ati polygamy yemerewe abasilamu. Ariko rero tuza gusanga bitari muri dogma yabo, bitari ishingiro ry'imyemerere yabo y'abasilamu. Dusanga hari n'ahandi
babikuyeho. Ni iki umunyarwanda akwiriye kumenya ku itegeko nshinga? Kuri Ku itegeko nshinga umunyarwanda urumva umunyarwanda wo hanyuma kuko abandi bo bari babizi. Icya mbere ni akwiye kumenya nuko iryo tegeko ibitekerezo birimo byinshi byavuye mu baturage. Nibyo no kubitoranya tuvuge nk'amatora proportionnel yatowe n'abaturage twaberetse uko bikora, abaturage bari babitora. Akamenya ko ibinini birimo n'amahame remezo byavuye mu baturage. Ahubwo aya mahame remezo tuyashakira umwanya wo kujyamo ariya mahame remezo article ubundi ya 10 hajyamo amahame remezo y'ibyo abantu tugomba leta igendera ku mategeko, kurwanya jenoside n'andi macakubiri, kurwanya amacakubiri asanzwe n'ibindi bigenda biturukamo, gusaranganya ubutegetsi, kugira iteka dialogue and consensus, gushyiraho imibereho myiza y'abaturage. Ibyo ni za principe nini zihari, n'abaturage bagendaga tubiganira bakagenda bishyiramo, noneho bo batangaga ibitekerezo hirya no hino, none tukagenda tubishyira hamwe kugira ngo tubigire za principe. Iyo mvuga tubishyira hamwe si twe twenyine, kuko twajyaga no kubaza n'abandi, abantu babonera kubaza amaparti yabo, abandi bakajya mukabaza n'abarimu n'abandi bose. Nimugoroba mwagendaga tuti nyamuneka ugende ubaze parti yawe ugandi, n'abandi kajya mu yawe mukaganira, nabo bagatanga ibitekerezo nk'uko twajyaga no mu barimu n'abandi bose kugira ngo batange ibitekerezo, butumvaga bashoboye kubona ibitekerezo. Ibyo bitekerezo rero bitumvikana ngo nitwe n'iby'abaturage, kandi na metode yo kubikora bitumvikana ngo nitwe, twafatanyaga n'abandi nyuma, nuko twe ariko kazi twari dushinzwe. Ariko ibitekerezo nk'iyo amaparti agenda avuga ati ibi turabyanze, twajya kubikora, nayo yagendaga kababaza, ukaganira nabo bakuzuzamo ibyo bitekerezo, kagira ibyo batubwira ati nimubaze ibi ngibi mwumve, nimugire nk'iki cyashoboka n'ibindi nk'ibyo ngibyo, none tukajya mu baturage. Buri gihe rero twagendaga, uretse aba société civile bo batabafite aho bajya kubaza, ariko buri gihe twarasubiraga, ugasubirayo mu maparti, kuko twari duhagarariye amaparti yacu ko yari 8, icyo gihe yari akiri 8. Hari ingingo zimwe zihindurwa na parlement, inteko zombi, ingingo zimwe zirahindurwa zitari nini cyane zidakomeye, hakaba izindi zikomeye zishaka ko ari abaturage babihindura, bose bagiye hamwe. Muri ibyo rero iyo wenda iyo pressure igiyeho, sinzi ariko igiyeho keretse itari bukore kuri za principe za ya mahame remezo, ikora ku kindi wenda abadepite wenda n'abareba. Ariko igihe bikora ku mahame remezo ari muri article ya 10 n'iya 9, article ya 10 nivuga ya mahame remezo, ya 9 ikavuga yuko abanyarwanda tugomba kwishakamo ibisubizo ubwacu no kubishaka bimwe mu muco wacu, mu mateka y'igihugu cyacu. Ibyo ngiyo bije bikoze kuri ibyo ngibyo ntibyashoboka. Ariko hari ibindi byoroshye wenda parlement yakora, bakareba niba ari ngombwa, niba tubikeneye iyo pressure, niba kugira ngo turabikeneye, kuko tutabikeneye wenda hari ikibi byatugirira, nabwo no gushyira ku munzani. Ariko itegeko ryacu rikoze ku buryo ribuza izo pression za hariya ziza ku bintu binini. Article ya 9 ku munyarwanda agomba kwigira, akishakira ibye byiza, abishaka mu byo azi afite ubu, wenda n'ibyatira akagenda bizana, ariko ari wabyizaniye, ni kubishaka mu muco wacu, mu mateka yacu. Ya article ya 9 irabivuga. Indi rero ikavuga izo za principe, kurwanya amacakubiri, kurwanya ibitekerezo bya jenoside, leta igendera ku mategeko, yubahiriza amategeko, nta gikorwa kitakurikiza amategeko. Harimo na agenda, kugira agenda n'abandi 30% bagomba kuba bariho, kuko cyatumye dushyiramo 30%. Hari abantu bavuga ngo twagiye dusoma amategeko nshinga yose hirya no hino, buriya nka za Maroc, za Kiza, usanga bavuga ngo 50%
baba bari n'abategarugori, ariko babireba bivuga mu itegeko nshinga ugasanga ntibarageza no kuri 2%, 3%. Icyo cyatumye mu itegeko nshinga dushyiramo ngo inzego zose za leta aho bafatirwa ibyemezo bagomba kuba 30%. Icyo kijyamo. Ibyo rero ntabwo bashyiraho inzego zifata ibyemezo udashyizeho 30%, bawishe itegeko nshinga. Kuko hari abaravuga gusa ngo nidutora ngo hazatora ngo ntuza 50% abagore 50% abagabo. Ariko bajya gutora nyine cyangwa bajya gushyiraho kuko batashyizemo ikibafosinga ngo bakore, bagasanga bose ntawe urageza no kuri 20%. Kuri iyo mategeko nshinga menshi nuko nkuko bivuga. Iryacu rero aho rigira nuko hari aho ryategetse ngo nyamuneka inzego zifata ibyemezo mugomba kubikora mutya. Noneho mu gihe cy'amatora ishyiramo ko amatora ari professionnel abandi bose, ariko nahatoye ejo amatora hatazavamaho 30% by'abari n'abatarwaye bibona. Itegeko nshinga harimo amatora y'abari n'abategarugori ubwabo bishakamo 30%, kugira ngo nawe ya matora amaze kuboneka atya ntibabonekemo, ntibabone uko bashyiramo. Ntabwo ari nko muri leta ngo ndabashyiramo barangije gutora ubwo biba birangiye. Na hariya nuko baratora bikaba birangiye, ariko ngaha tugezemo no icyo gihe leta ntuza y'u Rwanda yashyizemo ko 30% baba ari n'abategarugori bazitoremo. Noneho abandi nacyo gituma bigera kuri 60%, abandi bakaba bari muri za zindi muri proportionnel batowe. Ariko biretse utyo uhagira icyo ugasanga nkaho za Tunisia ugasanga ni 3%, 4% kuko ari amatora akagenda utashyizemo ikindi cyangombwa kibizamura. Nabyo tuhaganiraga se ni ngombwa, ni ngombwa. None se igice kimwe cy'abanyarwanda kiri 50% ntigihagarariwe wumva ubwo ngubwo ari demokarasi. Utongeye kuvuga uti abagore ni 52%, abagabo ni 48%, none ugize abagabo babaye 99%, umugore abaye umwe, ahagarariye ya 52%, abagabo bahagarariye ko ntabwo ari demokarasi, ni ugusiga inyuma ijwi ry'abantu benshi. Noneho na development rero bigisha kugira ngo byaminde y'amategeko ajyaho akabaha kugira ngo bige, ikabaha kugira ngo babone za heritage ibazamura muri ekonomi n'iki, ibyo bigatuma ibintu bigenda neza. Abanyarwanda muri iki gihe twatoraga itegeko nshinga, abanyarwanda bari bamaze imyaka 3 ari byo barimo, ari byo baganira mu nzego zose. Nta projet n'imwe iraganirwa nk'iyo ngiyo ngo iganirwe hose, iganirwe muri secteur privé, iganirwe muri za izine, iganirwe muri za ministeri, iganirwe mu bakozi ba presidence, mu bakozi bikorera ubwabo. Buriya projet ireba igice kimwe. Iyo rero yarebye abanyarwanda bose nibyo bari barimo, nicyo cyavugwaga n'iki mudu yari iyo ngiyo. Umva ngo abenshi batega akategeko nshinga kacu reka tugatore kaze. Abanyarwanda ko bagendaga bavuga kuntuza mudu rero yari nziza, kuko imyaka 3 abanyarwanda ari byo barimo bose kandi hose, kuko yahageraga hose. Mu madini twajyagayo twaganiraga nabo, amadini yose, secteur privé twajyaga muri za izini n'ahandi hose. Urumva no mu nzi nibyo nakubwiraga hanze, ariko n'abanyamahanga bifuzaga kuba bakumva ibyo dukora, nabo baraduhamagara tukababwira nubwo bo bitabarebaga. Urumva icyambere cyo nababwira no kurimenya, karimenya neza, kuko ubu ngubu abenshi ni batoya, ubwo ntago bari bahari mu gihe byashyirwagaho, bakagerageza kumenya ingingo zimwe z'ingenzi zigiye zirimo. Rwose bakwiye nko kumenya, wenda niba badafite umwanya wo gusoma agasoma preambire yabo, kuko irimo irarezima ibintu binini iby'abanyango twifuza iki,
abanyarwanda turifuza iki, abanyarwanda turifuza iki ngiki, abanyarwanda turifuza iki ngiki. Iyo rwose bakayimenya. Ariko nabasaba ko bamenya, harimo za article zimwe article ya 10 ivuga ku mahame remezo tugenderaho. Nibura bakaba bayazi, bakamenya nk'uko bamenya ya mategeko 10 ya Moise, n'abandi bakamenya ngo ya Musa. Bakamenya na article ya 9 irimo ivuga yuko abanyarwanda tukwiye kwishakira ibisubizo. Twabikura ahandi ariko twe twabyishakiye. Ariko tunabirebe no mu muco wacu no mu mateka yacu, kuko dufite igihugu cyubatse guhera kera, hari ibyiza gifitemo dukwiye gukoresha bikadufasha gutera imbere. Iyo ni article ihari, nababwira ko bamenya. Rero ubwo abantu bari bakwiye kumenya niyo article ivuga yuko bafite uburenganzira bwo gushyiraho kongera umuperezida umuperezida wumva ukora neza. Ubwo burenganzira ko bafite kugira ntibongeye kwirwa bashaka gukuraho article y'101 nivuga periode iyi kaguma, ariko bakafite uburenganzira bwo kwinjiza muri constitution igihe bahaye uwo nguwo. Ubwo ni uburenganzira bwabo ko bafite. Hanyuma rero muri zindi rero bagenda muko binyenga bakabanyuzamo amaso bakayisoma buri gihe.